Jesa kuri kumora. Nibri shadibu. Niba. Jewe akamana na kuzi kuchunu cha shadibu. Ego. Jakuri YouTube wani chao akamana na shadibu. Uru kuri shadibu na mukuzi kuchunu na kumana kabuzi. Kuso uru shadibu chi. Uwe mwaja nyamuri pusini. Nizina shadibu fiti. Wawa brunei karisu wa shadibu ya nisi wewe. Ewe saa wara habu. Wewe wara habu. Tami wewe uyu mufuri. Hello guys, ni twa bavuje ko mango mu moya audio official ndaranamwenye made in Rwanda bise ubushinwa ariko yaka. Yaka, wa retse ryo shisho rya. Kuva kubujije gukora kuva kuvuka. Izabahuta. Nasubira nimu. Gari mu. Nse niba ni mwiza. Eh, kumukoraho niki? Gurabu korata kwa ibure gati. Nanzu sabu ibure nganzi rambu. Mama. Basi. Kawa kahe. Tam. Ho nyin. Bus. Kita masha. Buna hana hana kasha. I love you, don't I love you, no. Yaka. Kumu ngiri, tishe. Kushe. Kumu kudiri, tishe. Aku nggak terima yang mau narik kali kuvo. Ya kak, kamu pernah nayari ho? Yeah. Dewa mune. Wikorau ya kak, wikorau. Ya kak nayari. Wikorau. Ya kak wikorau. Apa sih? Wah bone. Wah kue aku kapora kundi ya kak aku bone nih. Aku jirang goya. Aku nak aku Ndagukunda kuna gucaka ariko kumora kuri kamera wende inyuma nari bimuri mu rugo turi mu gikari muri gutanga ke muri guhana turi mu gikari ese wahake yakagura sara kanu kagatekerezo iko ufite amabere manini yego n'uci ya mwana ndiko urabona ko ufite ikintu kizari kutubira mu duto amutagira ese ana sere kanu baza kanu gato amabere manini ni yagushyushye yego ra tagushyushwa na nyirayo Yesu. Oya. Ese ubu yakaba mu wake yego. Niko yakaba mu wake yego. Ukundizera atake. Mweke yaturebe. Mweke yaturebe. Eh? Uzabona maguru. Mweke yat. Mweke yaturebe. Mweke yaturebe. Jos. Habikwa. Kitisiti.
baragufunga wowe nako sasa buriya kutwa long so long so distance yararu mutaruka paske ni burusi bate nani gumugura rugo niba abandi bafuta ugasanga nabwo ni musto for example like this one. I'm going to go to the house. Nizina Shadiba fit. Wowe abone nekeretse Shadiba yanitse we. Eh sa warahabuye. Wowe warahabuye. Cyane wowe uyimufurije. Wiki. Kazo Shadiba feruze. Ubwo rero ako bigaragara ko ari wowe uzimufurije. Sibyo? Sinima buze. Ni wowe uzimufurije. Nose wone Shadiba rifite komi. Ni legend dance. Kuko yarigize nanjye ni nkuko ejo narigira ariko niba winjiye muri industry nyarwanda ntabwo wasuzugura Shadi ndamusuzuga se kari wabivuze bremer ko Shadi ariko nabakurenzeho barandushye cyane uranamukunda uranamufana uranabyemeka kuri yamana ufitiye yewe na Bruce Melody nti twakoze ku kintu cya Shadi nari muri kumwe na undi mustare mu Rwanda wari wakora ku kintu cya Shadi narajyanye nje na Melody wowe nande na Melody apo ni ubwo nibwo byamamare biba mu Rwanda yabeshe niba ari wowe ese narajyanye ukora aho uzabaze na Gabe na gore wa ku kintu cya Shadi apo kandi barajyanye we kandi barabishaka kandi barajyanye nabe bishaka ariko yakamuri covid yaranamusoma ukuri ku Imana oya nako yari kumwe na mucoma hariya ni mucoma yakandi ko kuri eh ave Texas eh amakubita kapi yewe nkore ku kibuno cya Shadi izina ry'ibyo ramuzi uraho kuri televiziyo Rwanda twende ndakunze Imana se lakinze Imana ni wowe waje kumfuta ku gisozo zana no rero Unyana ukora Shadi bikiganiro na mucoma tari na Rave Texas bamaze na madorari je nstando na wana ko ndo ku ni kare sa Shadi boya nzono ala none sa wa ya wa hako kari ikibazo ni kamera mukoze ku kibo mukoze hasa neza ariko si gushaka kujya wakoze ho neza wana mujye mu baba narajyanye ukora tujye twubaba rigende ra ni twara gutanze industry nyarwanda wagende gese basi nabyemeye Nzovu. Ngwino tuzwe. Nzovu ngwino tuzwe se mwa nzovu rwa yama. Ariko ujye ujye cyane nzovu ngar kwa isa kamwa. Nawe ugira ka kobeje. Dore nguri ara yibere. Data sister. Ndakushimiye. Usaba mu industry ya Rwanda. Ngo nisha kumenya. Ngo nisha mu industry ya Rwanda. So industry ya Rwanda rero ni Uganda. Rwa YouTube. Iyo mvuze ngo industry ya Rwanda mu Rwanda rwa isi n'umutuku bantu n'uganiza abanyarwanda muri sacu so thank you so much kandi baretse baretse gato baretse gato gato turaje eh ngaye banze niko yakarashaka kugura yakandi kwa kwa niko ndagenda gatagira kagari ego hana mbona bari danje namara asanga ngiye tuzahuza tuzabyara wiki kandi ariko usubu wamumarira iki tubyaranye se nyine wamumarira iki umwana nyine tubyaranye nawe ubuye umuntu wenda ko yaka yikundira gacupa ngo yajyanye icyo gihe yaza yagabanye asanga impamvu akunda kunywa inzoga yakagangwe no dusoza Mama akunda kunywa inzoga wasanga nuko atarabona umwana atarabona umwana burana mu naza aziyaza zigabanye yego amara niyo mpamvu uzasishuza ese wowe ubyaranye na yakawa byishimye kubera se ibintu bitatu byatuma ubyishimira ni ibi
bitatu byatuma ni umugabo kandi cyakabi noneho dujine n'umustari yego ko nabyemerana cyane kakobwa namwe mwaribuye ese abastari niho abantu babyara abana bazima cyangwa ba cyane rwose gute mwana tugatatu mushyira hanze mwana wa yaka none se atagiye hanze ntago yaba ari umwana ugomba kumwereka abantu bose nk'uko nkawe uvuze ngo ukamubona si byaba ari igitanga ese ubari yaka na nzovu ninde wakishima yaka wigeze ubona ko uno mukobwa yanisize mukoroga Ibu ugiye muri industry yari size na mukorogo. Nicyo wabuvuga. Ubwo nakareke. Reba reba izo tutuwa. Reba izo tutuwa. Ya kareba reba tutuwa tutuwa jafi. Ndiye ni. Ndo nicyo bita bisukari. Bebe sukari. Ha. Uyu sani bebe sukari. Baye kuremba ngukoze mu mundo. Aba ngo mwiki? Sio vyo uhani. Eh. Ayo so first of all ari tumita umbuga arakara mvuze je mu nenye joyeuse mo bibu Yera go de joyeuse Yakawe yaka nuko nzize Niko urana Niko tusoze kiganiro niki wabwira abafana ba yaka nawe muri rusange None wakoze kisamwe. Harije bakwita Diane. Sheri wa Yakobo. Sawa sawa wakoze. Nakoze cyane. Sawa.